Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Uyu ni wa mwanya nubundi wakagaruka mu buzima bwacu bwa buri munsi aho turebera hamwe ibintu bitandukanye ariko bidufasha uko bukeye nuko bwije. Ndizera ko hari ibyo mugenda mwunguka nkuko tugenda tubibona mugenda mukurikira ibiganiro byacu bitandukanye, kandi turabashimira cyane kugenda mutuba hafi na comment muduha ndetse no kutwereka ko turi kumwe. Hari ibintu byinshi cyane abantu bagenda bakora hirya no hino ariko akenshi tukabyinjiramo tutabizi. Gufasha cyangwa se kugira neza, ibyo ni ibintu ubundi byagakwiye kuranga umuntu uwo ari we wese, ariko iyo urebye usanga bikorwa n'abantu bamwe na bamwe, kandi twese tuzi ko buriya gufasha wafasha. Gufasha ntabwo bireba ibyo ufite uko byaba bingana, byonyine no kugira umutima w'impuhwe no gufasha mugenzi wawe mu nzira, no gufasha umuntu babaye ku muhanda, no kuba wamufasha mu kibazo cyose arimo, ntabwo wabura icyo ufasha. Buryo umuntu mu buzima arangwa no kugira neza cyangwa se kugira ubumuntu cyangwa se kugira ubumuntu mu buzima bwiwe, kugirira umuntu uwo ari we wese. Ikigaragaza umuntu ufite ubumuntu nkuko tubizi ni wa wundi ufasha uwazi n'uwatazi, nta kindi kintu runaka aharanira uretse kuzabaho cyangwa se kuzabaho arangwa n'ibikorwa byiza, kuzabona ibihembo ku muremyi wiwe. Byumvikane ko ibyo dukora cyangwa se abantu bafasha nta kindi kintu baba bategereje uretse gutegereza ibihembo bizava ku muremyi wabo. Gufasha ntibireba imyemerere runaka, ntabwo ushobora kureba ku myemerere runaka uri umuyisilamu, uri umukristo, uri umukatolik, uri umuki. Imyemerere yose waba ufite si ngombwa kujya kureba aho ugomba gufasha, kubera ko ntabwo uri bufashe umuyisilamu kubera ko ntabwo ari umuyisilamu mugenzi wawe, ntabwo uri bufashe umukristo kubera ko ntabwo ari umukristo mugenzi wawe, ntabwo uri bufashe, ntabwo uri bufashe. Ni byiza rero kuba wagira gute wareba ukuri hafi ukwitabaje akaba ari we ugira gute akaba ari we ufasha. Si byiza rero nkuko twabivuze kureba ku idini runaka, ahubwo uwo ari we wese biramureba, kandi burya nibyo byagakwiye kuturanga mu buzima bwacu bwa buri munsi. Gufasha umuntu wese ubonye nibyo byagakwiye kuturanga, nicyo cyagakwiye kuranga umuntu ufite umutima w'impuhwe. Imana ikunda abagira neza, ngaho ni munyanyagize neza yanyu mugamije kuziturwa n'uwabaremye. Nkuko twabivuze nta kintu na kimwe ushobora gukora utagamije kugira gute kwiturwa n'uwakuremye, kuko uwo ugiriye neza byanze bikunze ushobora kuba umurusha ubushobozi. Byumvikane ko umuntu urusha ubushobozi utabugamije ko uwo muntu hari icyo yazakwitura runaka, ahubwo ibyo azagusabira ku Mana nibyo bizagira gute nibyo bizagira agaciro. Nta kintu na kimwe gitanga ituze mu mutima nko kuba ugira neza witanga, ubikora bikuvuye ku mutima cyangwa se ufasha abatishoboye mu bushobozi Imana yaguhaye. Muri bwa bushobozi twavuze, ntabwo gufasha ari ibintu bisaba ubushobozi bwinshi cyane, ntabwo ari bya bintu bisaba kumva ko hari ibyo wowe ubwawe ufite ugomba gufasha, byonyine kumva ko muri wowe ugomba gufasha. Iyo ni intera ya mbere, nta nicyo kibanze kiba gikenewe. Uba ugomba kugira gute kuba waheraho kugira ngo ufashe. Ibyo watanga byose kubera Imana nta kintu na kimwe byagabanya ku mutungo wawe. Hari abantu benshi bumva ko gutanga ari ikintu gishobora kugabanya ubushobozi bw'umutungo ufite, ahubwo birawongera. Ni bande batanze bagakena? Cisha amaso muri bagenzi bawe, mu bantu bitanga, mu bantu bafasha babaye, mu bantu bakorera ubuvugizi abantu bababaye. Icyo nacyo ni igikorwa cyiza gikomeye cyane. Hari ibindi abantu tugira gute tunegirisha? Buriya iyo wowe ubwawe ubonye hari umuntu urimo gusabirwa
ubutabazi urimo gukorerwa ubuvugizi buriya kuba wafata iriya poste yiwe cyangwa se kuba nawe wafasha abandi mu gusakaza buriya butumwa nkuko tubizi mu idini ya Islamu igikorwa uba wakoze cyo gusakaza buriya butumwa kandi wowe ubwawe nta bushobozi runaka ufite bwo kuba wafasha uriya muntu hakagira undi muntu umufasha ufite ubushobozi kubera kwasakaje bwa butumwa bumukorera ubuvugizi bukorerwa ubuvugizi ku kindi kintu runaka ubona ibihembo bitagabanyije na busa na bya bindi bya wa muntu ari buze kugira gute kuba yabona kubera ko yakoze icya gikorwa giturutse kuri wowe ariko abantu benshi cyane tureba ibyo ngibyo nyine by'abantu bari gumo gukorerwa ubuvugizi by'abantu barimo gukora ibindi bintu bitandukanye byo gusakaza ubutumwa bwo gukorera abantu kugira ngo bafashwe n'ibindi bintu runaka tukabirenza ingohe tuba twihuguza twebwe ubwacu ni byiza gutanga tugifite ibyo dutanga ndetse tugifite ubushobozi bwo kugira ibyo twakora bavandimwe turangwe no kugira impuhwe ndetse no kugira ubumuntu buri umuntu udafite ubumuntu ntabwo ashobora gutanga ntabwo bibaho nta nubwo bishoboka gutanga byonyine bitangizwa no kuba wowe ubwawe ufite ubumuntu kandi ntitwumve ko buriya tuzatanga kubera ko hari urwego runaka tuzaba tugezeho tuzafasha bababaye kubera ko hari urwego runaka tusaba tugezeho tuzafasha abafite ibibazo bitandukanye kubera ko hari ubushobozi tuzaba dufite ntabwo bishoboka ugomba gutanga ugifite bwa bushobozi bukeye ufite kuko nta umenya aho bwirageze uyu munsi ndi muzima ndimo guhumeka ariko umunsi wejo ntabwo mbizi neza ko nzaba nkiriho niyo mpamvu rero twagakwiye kugira gute gutanga cyangwa se gukora ibikorwa byiza cyangwa kwifatanya n'abandi bakora ibikorwa byiza tukiri bazima tugafatiranya ubuzima kubera ko nta umenya aho bwira ageze twese tuzi ko burya mu buzima bwa buri munsi akaboko gatanga buri gihe gahora hejuru yakakira nongere mbisubiremo twese tuzi ko akaboko gatanga mu buzima bwacu bwa buri munsi gahora kari hejuru yakakira ubwo nubugenge buri mu gutanga nta gihe na kimwe akaboko kakira kazigera kajya hejuru yagatanga ntabwo bibaho akakira byanze bikunze kagomba kuba kari hasi yagatanga byumvikane ko aha ngaha nyine wa muntu utanga atanga afite ibyo atanga afite ibyo agomba gukora ibwo rero ubugenge tubonye nibwo twagakwiye kugira gute dukoresha hari urwego Imana iba yaragushizemo ariko utaruzi niba Imana yaraguhaye impano yo gutanga iyo mpano ugomba kuyikoresha niyo mpano ufite tuboneyeho rero no gushimira abantu bifatanya natwe mu bikorwa bitandukanye byo hirya no hino mu gihugu nkuko abenshi mubibona kuri account ya Facebook, Instagram no kuri YouTube nabandi bantu benshi cyane tubana muri groupe ya WhatsApp murabizi turafatanya cyane turabashimiye cyane uburyo dufatanya muri biriya bikorwa bitandukanye byo kugira neza biriya dukora rero cyangwa se dufatanya nta handi tuzabisanga uretse ko tuzabisanga imbere kandi nanone iyo utanga umutima wawe wumva utuje ugomba kugirira impuhwe bagenzi bawe ugafasha abababaye uko byumva ku bushobozi bwose ufite buriya umukire wese afashije umukene muri buri muryango w'iwabo nta bukene bwabaho abantu bababaye ntabwo babaho bakeneye ubufasha ntabwo babaho naba bandi bafashijwe nabo bagasabira bakene ko Imana yabongerera ubukene ntabwo bushobora kubaho ariko kugeza isaha twese twabaye banyamwigendaho nkuko rero nari mbivuze turabashimira cyane mu buzima bwacu bwa buri munsi ku buryo mudahwema kudufasha nkuko nkunze kubivuga inshuro nyinshi zishoboka udashimiye abantu ntabwo ushobora gushimira Imana utabona
udashimiye abantu ubona wirirwana nabo ukorana nabo ntabwo ushobora gushimira Imana utabona ntabwo bibaho nyagasana bongerere asubize aho mukura ibyo mwatanze kandi muzabisanga imbere Imana ikomeze kubongerera kubyo mwatanze mbese ibakubi inshuro nyinshi cyane kandi dukomeze gushiraho ubusabe bwo kuba Imana yatwongerera mu bushobozi bw'ibyo dufite kandi mukomeze kugira ibihe byiza mbashishikariza rero kuba mwakunda ibikorwa dukora mwakunda account zacu mukazishura kenshi cyane kugira ngo mumenye ibikorwa tugezeho hatazagira ucikanwa bavandimwe rero mujye mukomeza kutuba hafi natwe tuzajya dukomeza kubaba hafi dufatanya mu kugirira neza abo turusha ubushobozi nta nubwo tubarusha ubushobozi ahubwo nukubarusha inema kubera ko Imana yaduhaye inema zitandukanye harabo Imana yahaye kuvuka batabona harabo Imana yahaye kuvuka babona buri wese afite inema itandukanye n'iya mugenzi wiwe bityo rero tujye dushimira Imana mu buzima bwacu bwa buri munsi kandi ndabashimiye cyane mbikuye ku mutima mukomeze kubana natwe mboniyeho no kubibutsa cya gikorwa cyo gusura barwayi kiriya ni igikorwa dukora buri kwezi mu cyumweru cya nyuma cy'ukwezi tubibutse ko dukenera amakarito 17 y'amata niyo dukenera buri kwezi 17 ku bitaro bya Rubavu ndetse n'ibitaro bya Muhima hano I Kigali buri wese rero ufite amata aratubwira kayatuzanira cyangwa se akazayazana kwa muganga twasuye barwayi nuko nko biba bimeze bityo rero nyagasani abongerere asubizaho mwakuye kandi ndizera ko tuzakomeza gufatanya mu buzima bwacu bwa buri munsi twitanga nkuko bisanzwe asante Imana ibarinde naho ubutaha bye.